mwamusobanukiye n'intambara iri hagati y'ikibi n'ikiza. Ese waba uzi ingaruka ikomeye iyo ntambara ikugeraho? Mbese usobanukiwe n'imbaraga ikomeye yihishe inyuma yo guhuriza hamwe amadini? Ushaka kumenya se umutegetsi yose igiye kugwamo? Muri Bibiliya, igitabo cya Daniyeli n'ibyahishuwe, ibyo bitabo byombi biduha umucyo kuri ibi bibazo ndetse n'ibindi twakwibaza ku byerekeranye n'ibihe tugezemo. Niba ushaka gusobanukirwa n'ibi bibazo, wakurikira ikiganiro Ubutumwa bw'Abamarayika Batatu gica kuri TV One buri ku isabato saa 9 z'amanywa ndetse no kuwa mbere w'isabato isaa 8 z'amanywa live kuri TV One. Ushobora kandi no kuduhamagara kuri telefone igendanwa 0 7 8 11 11 9, ukabaza uruhererekane rw'ibyigisho byitwa Igitero Gikaze usanga ku madvd. Ushobora no kudusura ku rubuga rwacu ari rwo www.preciouspresenttruth.org. mwese murararitswe. Twongeye kubasohoza mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha. Tubashimiye ko mwahisemo gukurikirana kino kiganiro ku nsanganyamatsiko tumaze igihe kirekire twiganiraho, yibaza iti ni gute umunyabyaha ahinduka umukiranutsi. Muri studio turi kumwe n'umuvandimwe, yababwira amazina ye. Nitwa Habarurema Valensi, ndi umubwiriza butumwa bwiza. Murakoze Valensi, turakwakiriye. Niwe tugiye kubana muri kino kiganiro Ubutumwa bw'Abamarayika Batatu. Mbere yuko twinjira mu ijambo ry'Imana, reka duce bugufi dusabe Valensi adusengere. Reka dusenge. Mana nziza, Mana y'icyubahiro, izina ryawe rihimbazwe. Amen. Tugushimiye ko ubanye natwe, twebwe n'abaduteze amatwi. Kandi tugusaba kugira ngo twese uduhe umwuka wawe wera. Amen. Utubature, utuvane mu bubata bw'icyaha, uzatugeze mu bwami bwawe. Amen. Ijambo ryawe tugiye kwigira hano, yaba abadukurikiye batureba, yaba natwe barahangaha, twese tukugireho umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Muvandimwe Valensi, tumaze igihe tuganira kuva n'umwaka watangira, turi kwibaza ni gute umunyabyaha ahinduka umukiranutsi. Icyo ni ikibazo kireba buri muntu wese, aho asengera hose, umwanya yaba arimo wese, akeneye guhinduka, kwiga uko yahinduka umukiranutsi. Tumaze igihe twigira ku Bisirayeli, watuganiriza ni gute umunyabyaha ahinduka umukiranutsi? Ku b'iki cyigisho aho bagenzi bacu bagarukiye ubushize, bari ku Bayisirayeli bajya gutata igihugu cy'i Kanani ndetse banakinjiramo. Tugiye gukomeza turebe bimwe mu byaharanze Abayisirayeli batubanjirije. Yego. Turasoma mu rwandiko rwa mbere rw'Abikorinto igice cya 10, turahera ku murongo wa mbere. Handitse ngo Abayisirayeli batubereye akabarore ko kuturinda gukora ibibi. Yego. Uziko Imana yabanye nabo, ikabakura mu Egiputa, yego, ikabambutsa inyanja itukura. Imana igendana nabo, ibaha amategeko, Imana ibaha umugisha, Imana ibereka umugisha bazagira nibakomeza kubana nayo bakayiringira. Yego. Ariko byaje kugenda bite? Wakwibaza ngo Abayisirayeli batari bagera i Kanani aho Imana yari yarabateguriye, baje kuzahakorera ibibi bituma batagera ku ntego Imana yari yarabateguriye. Ariko hano hatubwira iki mu rwandiko rwa mbere rw'Abikorinto igice cya 10 umurongo waho wa mbere? Bene data, sinshaka yuko mutamenye yuko basogokuruza bose bari munsi ya cya gicu, kandi yuko bose baciye mu nyanja yigabanyije, bose bakabatirizwa muri icyo gicu no muri iyo nyanja gutegekwa na Mose, bose bagasangira bya byo kurya by'umwuka na bya byo kunywa by'umwuka, kuko banywaga ku gitare cy'umwuka cyabakurikiraga, kandi icyo gitare cyari Kristo. Bagize umugisha utangaje, bariye ibyo kurya by'umwuka, banyweye ibyo kunywa by'umwuka, kandi banyweye ku gitare. Ntabwo birivuga ngo ni igitare ngo basanze mu butayu, birivuga ngo banyweye ku gitare cyabakurikiraga. Icyo gitare cyarabakurikiye kuva bava mu Egiputa, kurinda bagera aho bakoreye amahano. Icyo gitare cyarabakurikiraga, icyo gitare cyari Kristo, cyabakurikiye ryari? Iyo dusomye mu kuva igice cya 14 Abayisirayeli bambuka inyanja itukura, reka dusome mu kuva igice cya 14 twumve Abayisirayeli bambuka inyanja itukura. Mbese byagenze bite? Haranditse ngo Uwiteka abwira Mose ati, bwira Abayisirayeli basubire inyuma babambe amahema imbere ya Pihahiroti, hagati y'Imigidori n'inyanja, imbere ya Barisefoni. Uti imbere y'aho hantu aba ariho mubambe amahema iruhande rw'inyanja. Ahangaha iyo dusoma kuri aba Bayisirayeli bajya kwambuka inyanja itukura, Imana yababwiye kubamba amahema. Ariko ikintu gitangaje murongo wa 19, marayika w'Imana wabajyaga imbere arahava.
marayika w'Imana wajyaga imbere y'ingabo z'Abayisirayeli arahava ajya inyuma yabo ya nkingi y'igicu iva imbere yabo ihagarara inyuma yabo kandi twasomye ko Abayisirayeli baciye munsi ya cyagicu kandi banywaga ku gitare cyabakurikiraga kandi icyo gitare ubwacyo cyari Kristo kandi iyo dusomye ahangaha handitse ngo marayika w'Imana wabajyaga imbere arahava ajya inyuma ni nk'uko cyagitare nacyo cyabagiye inyuma kandi bagenda kikagenza gite kikabakurikira ntabwo icyo ubundi abantu benshi bagira ngo icyo gitare ngo nicyo basanze mu butayu ariko ntabwo ari cyo basanze mu butayu nta gitare cyahabaga bakubita amazi ngo avemo ahubwo cyangwa babwira ngo amazi avemo nk'uko Imana yaravuze ko Mose akibwira amazi akavamo nta cyahabaga igitare ahubwo igitare banyweho nicyabakurikiraga kuko biri bavuga ngo kuko banywaga ku gitare cy'umwuka cyabakurikiraga kandi icyo gitare cyari Kristo iyo dukomeje rero kuba Isirayeli dusanga Abayisirayeli bageze genda kugera nyirizina aho bajyaga niho Satani yabageragereje barageragezwa ku rwego rukomeye reka dukomeze aho twari turi mu rwandiko rwa mbere igice cyaho cya 10 ariko wumva ikintu gikomeye kuko banywaga ku gitare kimwe ku murongo wa gatanu ariko benshi bo muri b'Imana ntiyabashimye nicyo cyatumye barimbukira mu butayu wakwibaza ngo kuki barimbukiye mu butayu imbaraga y'abavanye mu Egiputa yakamije inyanja itukura suruzi ntabwo ari umugezi n'inyanja inyanja itukura irakama amazi amwe arahagarara andi arahagarara Abayisirayeli barambuka nko ku butaka ahantu humutse ariko wakwibaza ngo iyo mbaraga bahakuye banyweye no kunywa ibyo kunywa by'umwuka bahariye ku gitare cyabakurikiraga ariko ikintu hano kivugwa benshi bo muri bo Imana ntiyabashimye ni ku murongo uvuga nicyo cyatumye barimbukira umurongo wa gatandatu ariko ibyo byabereyeho kugira ngo bitubere akabarore ngo tutifuze ibibi nk'uko bo babyifuje nta kindi cyatumye bibaho Abayisirayeli bari kwambuka Imana yari yabanye nabo bari kwambuka Yorodani nk'uko inyanja itukura bayambutse ariko bageze ishitimu niho bakoreye amahano yose yego ibyanditswe bivuga iki umurongo wa karindwi nuko rero ntimugasenga ibishushanyo nk'uko bamwe bo muri bo babisengaga nk'uko byanditswe ngo abantu bicajwe no kurya no kunywa bagahagurutswa no gukina murongo wa munani kandi ntimugasambane nk'uko bamwe bo muri bo basambanaga bigatuma hapfa abantu inzovu ebyiri n'ibihumbi bitatu ku munsi umwe Abayisirayeli baguye ishitimu bari abantu inzovu ebyiri n'ibihumbi bitatu ku munsi umwe mu kubara aho banditse n'ibihumbi bine mu kubara aho byabereye mu gice cyaho cya 26 ariko iyo dusoma Abayisirayeli Imana yari yarabanye nabo ku rwego rwo hejuru Imana yari yarabiyeretse mu buryo bw'igishushanyo Abayisirayeli nta mubatizo bari bakeneye buri abantu benshi bagiye bibaza ati ese Abayisirayeli kuki Abayisirayeli batabatijwe umubatizo wari uriho niwari uriho ariko ndagira ngo nkubwire ko kuva isi yaremwa umubatizo wari uriho kuko iyo dusomya ibyerekeye n'uyu murongo waho wa kabiri bose bakabatirizwa muri icyo gicu no muri iyo nyanja gutegekwa na Mose buriye bari bageze hamwe Mose yababwiye ngo mubambe amahema imbere y'Ipahiroti hagati y'imigidori nk'uko twasomye mu kuva marayika w'Imana yabavaga imbere wabajyaga imbere akahava akajya inyuma cya gihe yabanyuraga hejuru ari mu nkingi y'igicu bari babatijwe kuko uyu murongo yavuga ngo bose bakabatirizwa muri icyo gicu no muri iyo nyanja kwambuka ubwabyo byaba umubatizo kandi burya bari bagize n'imbaraga zizabarinda gukora ibibi ariko nyuma batandukanye n'Uwiteka banzi ku uburinzi bw'Imana nibwo Abayisirayeli baje kuzasubira inyuma ariko amateka y'Abayisirayeli ni urugero rwacu dukwiriye kureberaho cyane reka dusome amagambo ari muri Yosuwa turareba muri Yosuwa igice cyaho cya kabiri mbese hatubwira iki hari amagambo akomeye nifuza cyane ko twahareba yego Yosuwa igice cya kabiri haranditse ngo barishe itimu Yosuwa mwene none yohereza abagabo babiri rwihishwa ngo bajye gutata yego arababwira ati
uyu murongo nukumva cyane nimugende mwitegereza igihugu cyane cyane Yeriko nuko baragenda binjira mu nzu ya Maraya witwaga Rahabu bararamo uyu murongo utanyuvuga ngo bari ishitimu ishitimu niho abayisiraeli bageze bahasanga ibirori igihe abayisiraeli bari bageze ishitimu niho bakoreye amahano buriya busambanye dusomye bakoze hagapfa abantu 2024 nkuko tumaze kuyisoma inzovu 2 n'ibihumbi 4 kuko mukubaraho hatubwira inzovu 2 n'ibihumbi 4 aho byabereye iyo dusomye ibyerekeranye n'uyu murongo wanditse ngo bari ishitimu ishitimu ni hantu ki ni ku mupaka w'igihugu cy'Kanani ndetse n'igihugu bari bava mu Egiputa benda kwinjira Kanani ni ku mupaka nyirizina ariko bageze aha ngaha umurongo uravuga ngo bari ishitimu yosomwe none yohereza abagabo babiri rwihishwa ngo bajye gutata uzi ko bwa mbere abayisiraeli bagiye gutata bagiye ari 12 babiri Yosuwa na Kalebu nibo bazanye inkuru nziza ivuga ko igihugu bazakijyamo abandi 10 bazanye inkuru mbi bari benshi birumvikana n'ubu muri iyi minsi abantu benshi bashobora kuba mu kinyoma yego abantu bakiye bakaba mu kuri no kuvuga ngo wihanganye tuguce mu ijambo bako ntabwo dukeneye mu byanjye n'ibyagakiza kwita ku ruhande rimo abantu benshi kuko si hame yuko abantu benshi babonye no bari mukuri cyane ahubwo icyingenzi no kureba ni ikimana ivuga rwose nkuko bari batasi babiri bavuze bati kuko Imana yabivuze cyo cyo gutsakijemo kansa barya nk'imitsima ikintu kirakomeye cyane uyu murongo rero iyo dusomye aho bari bari yego uziko abayisiraeli Imana yari yarabanye nabo ku rwego rwo hejuru uwitwa Baramu mu kubara igice cya 22 niko dusoma atega umutego abayisiraeli ngo ababuze kugikanani umwami Baraki yari yamuhaye ibiguzi yego amutumaho ingabo za mbere ngo ingabo yamutumyeho bwa mbere yazibwiye ko azamuha ibihembo uzi ko Baramu yabyanze ati ndabanza mbaza Imana yego akabaza Imana kugeza ubwo Uwiteka amubuza ariko Baraki yohereza abandi banyacyubahiro yego Baramu yumvise abanyacyubahiro baje ababwiye ati nibe muretse gato mbanze njye kubaza Imana yego abaza Imana ariko Imana yari yamubujije Imana yarambwiye ati umva rero Baramu nta mpamvu yo kuva mu bwoko bwanjye ni ubwoko butavumika rwose ariko niba ugiye kubuvuma icyo nzakunyuza mu kanwa nicyo uzavuga Baramu burya Imana ntiyari imutumye niwe wijyanye Baramu abonye abayisiraeli abagerageje kubavuma bikanga niwe wavuganye na Baraki icyo yakoreye hano ku mupaka ishitimu avuga ati Imana yo mu ijuru yanga ubusambanyi yego nubatega umutego bagasambana igihugu ntibazaba bakikigezemo ahubwo bizaba birangiye niho rero hari uyu murongo uvuga ngo bari ishitimu bwa mbere urabiza abayisiraeli bajya gutata bajya ari 12 nkuko nabivuze yego ariko igihe Yosuwa we yoherezaga yarazi ko abantu bakeya aba bana n'Imana ari bo bantu bazana inkuru nzima kandi nziza icyo yohereje gutuma 12 ntabwo yigeze yohereza 12 ati hagende babiri yohereje abantu babiri yego ariko ibyanditswe bivuga iki yarabwiye ngo nimugende mutate igihugu ariko cyane cyane Yeriko nuko baragenda binjira mu nzu ya Maraya witwaga Rahabu bararamo murongo wa kabiri umwami Yeriko abwirwa yuko muri iryo joro haje abagabo bo mu Bayisiraeli gutata igihugu uwo mwami atuma kuri Rahabu ati sohora abo bagabo bari iwawe kuko bazanwe no gutata igihugu ariko uwo mugore ajyana abo bagabo bombi arabahisha abwira intumwa ati niko ko iwanjye haje abagabo ariko ntazi aho baturuka nuko bumaze kwira igihe cyo kugerera kigeze abo bagabo baragenda sinzi aho bagannye nimubakurikire n'ingoga murabafata uyu Rahabu yari indaya koko nkuko tubisoma muri Bibiliya anganditse ngo Rahabu nyine ariko ku buryo no gukiza aba bantu aba batasi yabikozemwo ikinyoma cyo kubeshya nkuko n'ubundi yari umubeshyi akaba n'umusambanyi Imana ubwo yari ifite n'imbaraga zo kuba yanabarinda kuko Imana aho yari yabanyujije inzira yari ndende ariko byagenze bite yego
umurongo wa gatandatu ariko babatasi yari yaburije inzu abahisha hejuru yayo abatwikiriza imigwego yari yatondekanyije imigwego ni byatsi ibyatsi babohesha nuko babandi babagenzereza ku nzira igana kuri Yorodani umva ikintu gitangaje burya buri kikorwa cyose cy'Imana kiba gifite umuntu kizakiza akazajya mu ijuru yego babagenzereza kuri Yorodani aho bambukira bajya kubashakirayo bibwira yuko ariho bari ariko bari mu nzu hejuru kwa Rahabu yabatwikirije ibyatsi by'imigwegwe murongo wa munani nuko batararyama abo batasi babiri uwo mugore arurira abasanga hejuru y'inzu arababwira ati nzi yuko Uwiteka abahaye igihugu kandi mwaduteye ubwoba ndetse bari mu gihugu cyose mwabakuye umutima uyu mugore iyo umuntu azihana atandukana n'abandi bantu cyane we batari baryama yahise abasanga babwira ngo nzi ko Uwiteka abahaye igihugu nawe babwiye ngo nzi ko Uwiteka azabaha igihugu oya rwose yarababwiye ngo nzi ko Uwiteka abahaye igihugu yabwiwe n'iki ko Uwiteka azabaha igihugu iki ni ikintu dukwiriye gutekereza igihe Mose nawe yari amaze gupfa dusoma mu gutegekwa kwa kabiri iyo dusomye mu gutegekwa kwa kabiri gice cya 34 tuhasanga urupfu rwa Mose uzi ukuntu Uwiteka Imana yahaye umurimo Yosuwa ngo asimbure Mose burya iteka iyo umukiranutsi apfuye Imana ifite undi muntu gukomeza umurimo urakomeza umurimo nk'uko byanditse rwose ariko igihe Yosuwa yahabwaga imbaraga n'Imana ahawe ubushobozi bwo kubwiriza ubutumwa yaramubwiye mu gice cya mbere cya Yosuwa umurongo wa gatatu yaramubwiye ngo aho muzakandagira hose ndahabahaye nk'uko nabwiye Mose ibintu Imana yabwiye Mose akiriho Uwiteka aravuga ngo ndahabahaye aho muzakandagira hose uyu mugore Rahabu wari indaya yari yaramenye amabanga y'Abayisirayeli ngiye gusoma ibintu yavuze ibi bintu byarantangaje biranezeza binyereka ko Uwiteka umuntu ari muri Egiputa ari umunyabyaha kurya ibyaha ngiye kujyanwa no kuba mu Egiputa se hari aho mwasomye Abayisirayeli mu Egiputa babanaga n'Imana kareka hari aho mwasomye se bigeze bayihimbaza nta no gusenga bigeze se bakurikiza ibintu Imana yandikishije mu ijambo ryayo harase umuntu yasoma avuga ngo bari mu Egiputa bakoze amasengesho y'iminsi ibiri cyangwa umwe nta n'umunsi umwe dusoma ariko umurongo uravuga ngo kuko twumvise uburyo Uwiteka yakamije inyanja itukura muyigezeho muva mu Egiputa igice cya kabiri ni umurongo wa cumi w'igice cya kabiri Yosuwa igice cya kabiri umurongo wa cumi uyu mugore yari yarabyumvise iyo umuntu azakira ntabwo mu mutwe we mu ntekerezo ntabwo amera nk'abantu ntabwo acura umwijima yumva iby'abandi batumva akareba iby'abandi batareba ariko mwumve ikintu gitangaje kuri uyu murongo wa cumi ndawusubiramo kuko twumvise uburyo Uwiteka yakamije inyanja itukura muyigezeho muva mu Egiputa n'ibyo mwagiriye abami bombi b'Abamori bo hakurya ya Yorodani Sihoni na Ogi abo mwarimbuye rwose tubyumvise uwo mwanya imitima yacu ishya ubwoba nta muntu n'umwe mutakuye umutima kuko Uwiteka Imana yanyu ariyo Mana yo hejuru mu ijuru no hasi mu isi iyo umuntu azabana n'Imana ibyo yumvise ubundi Rahabu ntabwo abantu baho bose bo muri kiriya gihugu bari barakutse umutima ahubwo Rahabu yakutse umutima gukuka umutima kwa Rahabu gutuma yibwira ko n'abandi bose bakutse umutima ni nk'uko umuntu ashobora kubwirizwa ijambo ry'Imana kuko azihana uwo muntu akumva umutima we ufite ubwoba akumva akutse umutima akumva ibyaha biramushinza akumva afite inyota y'ijambo ry'Imana akumva arashaka kujya mu ijuru yumvise ijambo rimwe akumva arashaka gucukumbura akumva arashaka gukurikirana ngo amenye rya jambo ry'Imana icyo rivuga noneho yajya areba n'abandi babanye mu materaniro mu nsengero hari insengero nyinshi akagira ngo n'abandi bakutse umutima ashobora no kubwira umuntu wamubwirije ari pasiteri cyangwa umubwiriza butumwa akavuga ati icyo gisho mwabwirije twakutse umutima
twumvise uburyo Imana yabanye n'Abayisirayeli, twumvise uburyo yakamije inyanja itukura bayigezeho, twumvise uburyo barimbuye abami b'Abamori, Sihoni na Ogi, tubyumvise imitima ishya ubwoba. Yego. Ariko niba ubayakutse umutima kuko azihana. Ahandi hari igihe abandi ntacyo babyababwiye. Iyo umuntu atazihana ntashobora kumva kutsa umutima ngo yumve hari ukuntu abaye. Kuko uyu mugore urebe yari ari mu gihugu cy'ahandi, ariko yumvise ibyo Uwiteka yagiriye Abayisirayeli. Akibona aba bagabo babiri arababwira ngo tubyumvise uwo mwanya, nubwo yavuze ngo tubyumvise ngo dutegereza kuzashya ubwoba, imitima yacishya ubwoba. Yego. Ariko mwumve ikintu gikomeye, murongo wa 12, none ndabinginze nimundahire Uwiteka ko muzagirira neza inzu ya data nk'iyo mbagiriye, mumpe ikimenyetso cy'ukuri yuko muzarokora data na mama n'abasaza banjye n'abarumuna banjye nabo bari kumwe, mugakiza amagara yacu ntidupfe. Abo bagabo baramusubiza bati amagara yacu mukijije, natwe tuzabitura gukiza yanyu. Nimutatubura Uwiteka namara kuduha igihugu, tuzakwitura ineza n'iby'ukuri. Arabohereza abamanuza umugozi abanyujije mu idirishya, kuko inzu ye yari hejuru y'inkike y'umudugudu niho yari atuye. Nuko arababwira ati mujye mu misozi kugira ngo mudahura n'ababagenza, mumare iminsi itatu mwihishe kugeza aho ababagenzereza bazahindukirira muzigendere. Uyu mugore yabaye umujyanama, kandi uyu mugore yari afite kwizera gutangaje. Ntabwo yigeze ababwira ngo muzane ikimenyetso cy'ukuri, yarababwiye ngo uyu munsi mumpe ikimenyetso cy'ukuri. Uyu murongo uravuga ngo mumpe, ntabwo yavuze ngo muzane. Niko n'abana b'Imana uyu munsi bari gushaka ikimenyetso cy'Imana mu mutima. Yagombaga kuba afite ikimenyetso, kandi icyo kimenyetso ntabwo cyari ikimenyetso cyonyine. Ikimenyetso cyanditse ngo cy'ukuri. Hirya no hino abantu bari gusenga, yaba duteze amatwi batureba kuri televiziyo, yaba abasenga, buri muntu wese ikintu akwiriye gushaka ni ikimenyetso cy'ukuri. Nakibona azamenye ko avuye mu Egiputa ari mu rugendo rujya i Kanani. Kandi uko azarushaho kugenda afite cya kimenyetso, niko azagira umugisha wo kuzasoza neza. Iyo dusoma uyu murongo uvuga ngo mumpe ikimenyetso, kandi koko barakimuhaye. Ibi ni ibintu dukwiriye gutekereza. Umurongo wa 17, abo bagabo baramusubiza bati iyi ndahiro turahije nta mugayo uzatubaho. Nitugera muri iki gihugu uzapfundika akagozi gatukura ku idirishya ducishijemo, ariko so na nyoko na bene so n'abo mu rugo rwa so bose bazateranyira iwawe. Ibi bimeze nk'imwe by'Abayisirayeli. Uzi Abayisirayeli bajya kuva mu Egiputa, uzi ko umuntu wese wavuye iwabo akajya mu ihema ry'Abayisirayeli bagasangira kurya umwana w'intama, bakarisha imboga zisharira nk'uko Bibiliya ivuga. Uzi ko yagize umugisha wo akaba mu ihema ryabo muri bya byago byateye mu Misiri, nta cyago cyamugezeho. Niko rero n'uyu yavuze baramubwiye bati abo bazateranira iwawe, abantu bose uvuze ushaka ko bazarokoka bazateranira iwawe. Ariko umva ikintu gikomeye, nitugera muri iki gihugu uzapfundika akagozi gatukura ku idirishya uducishijemo, ariko so na nyoko na bene so n'abo mu rugo rwa so bose bazateranira iwawe. Akagozi gatukura kwizera kwa kimenyetso. Wumve umugozi umushumi uzapfundika akagozi gatukura. Bibiliya iravuga ngo Imana twabashe kwibona dukabakabye, ntiri kure yacu, ni bugufi bwa buri wese. Iyo dusome ibyerekeye n'aya magambo bamubwiye akagozi gusa gatukura, byashushanyaga ikimenyetso cy'urupfu rwa Yesu, kuko Yesu Kristo niwe wagombaga kuzamena amaraso, n'uyizeye wese agakira akazahabwa ubugingo. Uyu murongo rero yaragiye akagozi gatukura kuko aragapfundika. Ntabwo bari kuzaza bareba inzu, kuko twasomye yuko inzu ye yari iri mu mudugudu, ariko yaratuye imidugudu irasa, n'amazu arasa. Ariko bagombaga kuzaza bareba ahantu hari akagozi kagenje gate gatukura. Niko Kristo azatunguka ku bicu areba umuntu ufite ikimenyetso cy'amaraso ye mu ruhanga rwe. Yaritondeye ijambo ry'Imana, yarageze umugisha wo guhinduka. Yego. Ikintu cyitwa guhinduka nicyo isi ya none ikeneye. Ikintu cyitwa kubabarirwa, kwihana, reka nkubwire,
kwihana bikomereye abantu benshi cyane ko n'abantu benshi batinya kwatura ibyo baba baragiye bakora baravuga bati ibintu bizatugeza ku ngaruka mbi katubyihoreje hari abatinya gusubiza iby'abandi baba baribye baravuga bati ibintu bizadukoraho batahari wapfa gusenga gusa abandi bagatinya gukurikiza ibintu byanditse mu ijambo ry'Imana ariko bakaguma bagahatiriza bagasenga umuntu ashobora kuba afite bibiliya nk'uko hakaba harimo ibintu atemera ariko azi ko bibiliya ibyemera akaguma akayigendana ikajya imucira urubanza ariko azi neza ko ibyo arimo ari ikinyoma akabyigisha n'abantu abizi neza ko ari ikinyoma akavuga ati wenda hari Imana izagira ngo ingirire neza izambabariza mpe kuzajya mu bwami bwo mu ijuru kandi iryo sengesha akarisengera hejuru y'ibintu azi ko bibiliya itemera iryo sengesha akaguma kurisenga ariko none akica bya bindi ejo akongera akica n'ibindi ariko azi neza ko ibyo bintu biriya yamubwiye uko azagenda n'uko azasenga n'uko azabaho ariko uyu murongo dukwiriye kuwutekereza tugarutse kuri uno mudamu tunasatira umusozo afite ikintu gikomeye ngewe mbona dukeneye kumwigiraho uyu mudamu nkuko mwabitubwiye ari shitimu nibyo yera neza neza kandi abisire bagiye gutata cyane cyane Yeriko kugira ngo barebe ibiri Yeriko bazaze kuko Yesu batumara babwiye ngo bazatinde cyane Yeriko uyu mugore nkuko wabitubwiye biragaragara ko afite ikintu gikomeye n'abadukurikiye bakeneye wenda gushimangira cyane bakabona ko ari ingenzi uyu mudamu yarafite ikintu kitwa kwizera abantu basa naho ari abanzi b'igihugu abantu igihugu cyose kirabahagurukiye ariko uyu mudamu ati Imana yabahaye igihugu arabyizera mu mutima we ndetse kugeza ubwo n'umuryango we asa n'ubushakiye ibyiringiro ati kugira nzakire ni uko nzagendera ku nama y'abantu bantu b'Imana iki kintu ndumva ari ikintu gikomeye cyane niko kino gihe abantu basenga bashaka kuzajya mu ijuru bakwiriye kwita cyane ku nama zo mu ijambo ry'Imana yego bibiliya yo mu byahishuwe ivuga inama y'umugabo wo guhamya buryo umugabo wo guhamya rero ni Kristo yego ni butanga inama kandi abantu twese turi mu gihe cy'urubanza cyarawudukiye niyo mpamvu dukwiriye kwizera Imana cyane kandi tukita cyane ku nama zanditse yego inama itanditse abantu bakwiriye kwireka abantu benshi bakunda ibintu bitanditse iyo abantu babwiwe igitekerezo cy'ibintu bitabayeho abenshi barabyemera bagaseka bakanezerwa ariko abantu bakeneye ijambo ryanditse kuko iri jambo rirakomeye cyane dukomeje rero kuri uyu mugore witwa Rahabu yarantangaje gukira kwe byabaye igitangaza gikomeye yego baramubwiye bati nihagira umuntu uva mu nzu umurongo wa 19 igice cya kabiri Yosuwa Yosuwa igice cya kabiri umurongo wa 19 nihagira umuntu uva mu nzu yawe agasohoka amaraso ye niwe azabaho twe nta rubanza ruzatubaho kandi umuntu wese uzaba ari kumwe nawe mu nzu amaraso ye azatubeho nihagira umwakura ariko nutubura ntituzagibwaho n'urubanza rw'iyindahiro turahije nawe arababwira ati bizaba nk'uko muvuze maze arabasezerera baragenda nyuma apfundika akagozi gatukura ku idirishya amen nta hantu muri bibiliya yose muzasoma uyu Rahabu yigeze apfundura akagozi yategereje igihe babatasi bazazira dufite abatasi badutata dufite umwuka wera n'ijambo ry'Imana umwuka wera aradukaba kaba buri gihe ashaka ko duhinduka yego ijambo ry'Imana rigashaka kutuyobora mu murongo mwiza dukwiriye kwemera ijambo ry'Imana rikatuyobora kandi rikabana natwe cyane reka nkwereka ahantu hantangaje cyane ku muntu witwa uyu Rahabu gukira kwe byarantangaje yego igice Yosuwa igice cya gatandatu turacyari ku mateka y'urugendo rw'abayisirayeli umurongo wa 22 yego byaje kuzagera ubwo babatasi bari baratase cya gihugu bagaruka byagenze biti maze Yosuwa abwira abo bagabo babiri batataga igihugu ati nimwinjire mu nzu ya Marayuwo musohore uwo mugore n'ibyo afite byose nk'uko mwamurahiye batarinjira mu nzu ye yitwaga Maraya Rahabu yego ariko ijambo ry'Imana ryarantangaje umurongo wa 22 uvuga ko igihe Yosuwa yababwira ngo nibinjire mu nzu ya Maraya abatase ni nabo yababwiye kwinjiramo yego ntigeze ahinduranye
burya nicyo gituma n'umuntu nahinduka umwuka w'Imana ari uzamuyobora yego ijambo ry'Imana zarigenderaho nta kintu azabusanya naryo iyo umuntu abusanya n'ijambo ry'Imana abatari yahinduka neza nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ko yarababwiye ngo nimwinjire mu nzu ya Maraya uwo batarinjiramo yitwa Maraya n'ibyo zina rye yego ni Maraya arahabwa ariko hananditse ngo musohore uwo mugore n'ibyo afite byose nk'uko mwamurahiye kumusohora yagombaga gusohoka yahindutse umugore yego umugore mu byaje 12 uzi ko handitse avuga ko umugore ari itorero ry'Imana iki kintu kiratangaje ni kiza cyane bagombaga kwinjiramo agahita ahinduka umugore niko n'umuntu uzaba umuntu w'Imana ahindutse azabahindutse azabahindutse itorero ry'Imana rigeranwa n'umugore mwiza cyane hano nkuko ibyanditswe bivuga nimwinjire mu nzu ya Maraya uwo musohora uwo mugore iyo ijambo ry'Imana ryinjiye mu mutima w'umuntu yitwaga Maraya ahita ahinduka umugore yitwaga yari mubi bamutinya abantu bamureba bati aratugirira nabi batangira kumwegera wasomye Pawulo Pawulo ahinduka yaricaga yaragiriraga abantu nabi ahagararira abantu bakica Stefano areba akishima bagashyira imyenda yabo ku birenge bye imyenda bayikuramo bakajya bayimuterera abyishimiye nubwo yarihamirije ati nari mpari mbyishimiye yego ariko wasomye igihe yahindukaga yarahindutse agera ku rugero noneho azajya ajya kubwiriza ubutumwa agera ku hantu yabone bari bumwica akabwira ngo tumba kwicisha bugufi nimunkire mu gitebo mupfundikire muraza kunkuramo mugeze hirya inyuma y'umudugudu nyuma ya bariyeri bigaragara ko kubana n'Imana ari ikintu gitangaje ikintu kirakomeye kandi umuryango we nawo ku murongo wa 23 warahindutse yugomeje ugasoma iki gice niwe muntu wanejeje mu bantu nasomye mu mateka y'Abisirayeli uzi ko Rahabu yakize guhinduka kwa Rahabu kugatuma n'umuryango w'uhinduka nituramuka duhindutse by'ukuri imiryango yacu izahinduka yego ababyeyi bacu nitubana nabo bazabona Rahabu kuva yabonana n'abatasi nta hantu handitse ko yongeye kuba indaya Rahabu baramwitegereje mu rugo bareba uko arya bareba uko anywa bareba uko yambara bareba uko asokoza bareba uko akandagira bareba imivugire ye bareba imvugo afite umuryango wose ati natwe turemeye umuntu w'Imana koko Imana iduhe kuba abantu b'Imana amen urakoze cyane muvandimwe Valens kubw'amagambo meza cyane twize nk'uko abadukurikiye twabibabwiye ejo n'ubu tuzakomeza ubu twari tubaye ducumbikiye aha sibyo mbere yuko tuba muri studio n'ubundi nduva twasabira abantu umugisha tukabasabira kugira ngo nabo Imana akorera habu ikibakorere ndeka dusenge Mana yacu turagushimiye cyane tugushimiye urukundo ugira amen uko watumyeho Rahabu abatasi natwe niko wadutumyeho ijambo ryawe rifite abahamya babiri isezerano rya kera n'isezerano rishya amen abatasi icyo bakorera Rahabu nawe nicyo ijambo ryawe wifuza ko ryadukorera amen urifuza ko ryadusobanurira yuko igihugu turimo kizarimbuka ukatwereka ukadusobanurira yuko mu gihe twa cyose ko turi mu cyaha tuzarimbuka ariko tugushimiye amaraso wamennye ku bwacu turagusabye kugira ngo nk'uko Rahabu yayizeye natwe duhe kwizera amaraso yamenetse ku bwacu kandi uduhe kwihisha mu gitambo cya Kristo kugira ngo kubwe tubashe kubaho tugushimiye kumvise gusenga kwacu abakurikiye ikiganiro baho umugisha wawe kandi nejo uzabashoboze kugira ngo tuzacukumburire aho dusubikiye mu izina rya Yesu amen mwamusobanukiye n'intambara iri hagati y'ikibi n'ikiza ese waba uzi ingaruka ikomeye iyo ntambara ikugeraho mbese usobanukiye n'imbaraga ikomeye yihishe inyuma yo guhuriza hamwe amadini ushaka kumenya se umutegisi yose igiye kugwamo muri bibiliya igitabo cya Daniel ntibyahishuwe ibyo bitabo byombi biduha umucyo kuri ibi bibazo ndetse n'ibindi twakwibaza ku byerekeranye n'ibihe tugezemo niba ushaka gusobanukirwa n'ibi bibazo wakurikira ikiganiro utumwa bw'abamarayika batatu gica kuri TV One buri ku isabato saa 9 z'amanywa ndetse no ku wa mbere w'isabato isaa 8 z'amanywa kuri TV One ushobora kandi kuduhamagara kuri telefone igendanwa 0 7 8 11 18 9 ukabaza uruhererekane rw'ibyigisho byitwa igitero gikaze usanga ku madvd ushobora no kudusura ku rubuga rwacu ari rwo www.preciouspresenttruth.org mwese murararitswe